Umugare nk'uyu se mbona wigize ingaragu, wicara atendetse amaguru, uboshye udandaje kuruta akarimi hanze bunyaruvu, ubundi wamushoboza iki? Koza ugasiga ugaheka se? Kwemera ukitwa umugabo mbwa? Guhaha ibiribwa ukadepa se? Cyangwa kwirirwa mu rugo buri uko avuze ngo mvuze ngo iki, ukitaba bwangu turavuze ngo? Ziba. Ntavuga kandi ni sarukondi, nkuba zivuga ahumuje. Niko koko ibi si ugushyingirwa n'urugenda, ukazarindira kurumenya ari uko rumaze kukunangura? Yewe, umva rwose, bahe gatanya. Uwo nawe katangara igituma utarongora, wirirwa mu isata y'abakobwa. Wumve. Kwarora gusa. Wumve. Uwakugushaho ishyano ejo ni uwagushimamo umugabo, akaba aharindira ako gasari ko inzarongorwa nzarongorwa. Ewe, icyakora yagwa ejo ku gasi. Mucamanza, ni gute ubundi umuntu wananiwe gushinga urwe atumirwa kuza kurema urw'undi, ko ejo nk'aba ari nawe usenya wowe? Uzasya mboma. Agahinda wateye abagore hanze aha barongoye nta gahunda, nyuma yo kubona ko ntacyo wibwira, amarira y'izo ngo uzayabazwa. Uratinyuka ukavuga erega nta n'isoni. Mucamanza, ubundi ni gute urubanza rw'abagabo mutumiramo izi ndongorandushyi? Po, sikigariwe. Ariko buriya nta kintu mubonamo mwebwe.